Please be seated. The proceedings are called to order. Uyu nishatangiye se bya Grefili atubwira urubanza boneshwe musugarirwo akoze nyakubahwa perezida ujya ku mbere kwiremezo icyumba cya kabiri cy'u Rwanda igizwe na mucamanza sekure perezida mucamanza Balongi Bosa na Mparani Johnson abonesha mu ruhame uyu munsi kwa kane 20 Ukuboza 2012 kugira ngo rukize urubanza rukiraburana na Augustin Ngirabatware urubanza ICTR 1954 T urakoze ese impande zatwibwira dutangiriye kuri procureur amuse banyakubacamanza procureur bwarahangaha kandi kumwe n'ushinzwe kurikirana yasa na Iskandar Ismaila ushinzwe amategeko na Sonja Suna ushinzwe iby'ubujurire urakoze yasa umwunganizi bwatwibwira aramutse nyakubahwa perezida aramutse abanyakubacamanza Milene Dimitri umwunganizi w'ingenzi uburanira Ngirabatware ndi kumwe n'umwunganizi wungirije Claver Ndayigaya no ushinzwe amategeko de Grace Bureze na Maître Philippe Blod ariko abandi nka Anne Gaël Denier na Greg Shankamana na Juvenal baragahoranye ntabwo babaje kuza urakoze mwunganizi ikiza ry'urubanza intangiriro urugereko rwa mbere rw'emezo rugiye gusoma inshamake y'urubanza yibanda ku myanzuro y'ingenzi ikubiye mu nyandiko y'urubanza mu gukora ibyo ariko urugereko rurashimangira ko inyandiko y'urubanza yanditse ari yonyine izajya igenderwaho ikaba izaboneka bidatinze bamaze kwikosora uregwa muri urubanza ni Augustin Ngirabatware Ngirabatware yavukiye mu 1957 muri komine ya Nyamyumba prefecture ya Gisenyi afite impamyabushobozi y'ikirenga mu by'ubukungu yabonye 1946 nyuma yaho yakoze muri za ministeri zinyuranye muri leta y'u Rwanda Ngirabatware yabaye Minisitiri w'imigambi ya leta kuva muri 1990 kugeza muri Nyakanga 1994 yari kandi mu bagize komite y'ishyaka rya MRND mu bagize komite y'iryo shyaka muri prefecture ya Gisenyi akaba kandi mu bari bagize komisiyo tekiniki ya komine ya Nyamyumba Procureur yareze Ngirabatware icyaha cy'ubwumvikane bugamije gukora genocide icyaha genocide kitamuhama akaryozwa icyo kuba icyitso cy'abakoze genocide amurega kandi icyo guhamagarira abantu mu ruhame kandi ku buryo butaziguye gukora genocide n'itsembatsemba no gusambanya ku gahato nk'ibyaha byibasiye inyokomuntu mu myanzuro nsoza rubanza yatanzwe mu magambo procureur yaretse ikirego cy'ubwumvikane bugamije gukora genocide ibindi birego ko ari bitanu bihamaho procureur avuga ko Ngirabatware yakoze icyaha cyo ku buryo butaziguye kubera ko yacuze umugambi wo gukora icyaha aryozwa agahamagarira kandi agategeka abandi kubikora akibashyigikiramo ndetse nabo akabikora uruhare rwe ruri kandi mu rwego rw'umugambi ubisha uhuriweho mu buryo bw'ibanze n'ubwaguye ubwunganizi bahakana ibirego byose kuva ko ibimenyetso bishinja atari byo kwizerwa ikindi kandi ubwunganizi bwashingiye ku myiregurire ya Senari Mpare bwaraberanye n'ibyabaye kuva ku itariki ya 6 kugeza ku ya 12 Mata 1994 kuva ku itariki 23 Mata
kugeza ku ya 23 Gicurasi 1994 no kuva ku itariki 23 Kamena kugeza ku ya 3 Nyakanga 1994. Ubwunganizi buvuga ko Nyabatware yakwiye kugirwa umwere ku byaha byose aregwa. Urubanza rwatangiye kuranishwa ku itariki 23 Nzeri 2009. Urugero rwumvise abatangabuhamya 62 rwakira ibimenyetso gihamya 310. Procureur yahamagaje abatangabuhamya 27 barindwi muri bo bakaba barahamagajwe mu rwego rwo kunyomoza ibyavugwaga n'ubwunganizi. Yashyikirije urugero ku bimenyetso gihamya 93. Ubwunganizi bwahamagaje abatangabuhamya 35 harimo n'uregubwe butanga kandi ibimenyetso gihamya 116. Urugereko kandi rwemeye nk'ikimenyetso raporo yakozwe ku rugendo rw'iminsi 5 urugereko rwakorewe mu Rwanda muri Gicurasi 2012. Mu iburanisha hatanzwe ibyifuzo byanditse 147 bitangwa na Procureur naho 100 bitangwa n'ubwunganizi. Urugero rwumvise imyanzuro nsoza rubanza ku itariki 23 ya 24 na 25 Nyakanga 2012. Urugero rugiye noneho guca urubanza. Imyanzuro ku byabaye niyo mu rwego rw'amategeko. Ijambo uregwa yarafite ku bandi. Procureur n'ubwunganizi bombi batanze ibimenyetso birambuye ku birebana n'ijambo Nyabatware yarafite ku bantu muri komine ya Nyamyumba cyangwa hanze yayo 1994. Hari bamwe batangabuhamya bashinja bavuze ko mu karere kiwabo Nyabatware abantu bamuregeranyaga n'Imana. Nyabatware nabo ubwe yemeye ko hari umuntu ukomeye muri prefecture ya Gisenyi. Rumaze gusuzuma ibimenyetso bitajegajega byatanzwe rushingiye kandi ku myanya y'akazi inyuranye yagiye akora nubwo yarizwi muri komine ya Nyamyumba. Urugereko rudushikanya ko mu gihe cyose ibivuga byabaga muri 1994 Nyabatware yari umutegetsi ufite ijambo ku bandi kandi uzwi neza muri komine ya Nyamyumba no mu duce tuyikikije. Itorwa rya Bagango, itorwa rya Faustin Bagango. Inyandiko y'ibirego ivuga ko Nyabatware yakoresheje ububasha yari afite ku bantu kugira ngo Faustin Bagango ashyirwe ku mwanya wa burugumesitiri wa komine Nyamyumba muri Mata 1994. Ubwunganizi bwo buvuga ko Bagango yatowe binyuze mu nzira zihwitse mu itora ryabaye mu ibanga muri 1993. Umutangabuhamya umwe Rukumbi niwe wavuze ko Bagango yabaye burugumesitiri muri 1994. Abatangabuhamya 11 bavuze cyangwa basana bemeza ko Bagango yagiye kuri uwo mwanya muri 1993. Uyu mwaka kandi ugaragazwa n'ibimenyetso bishingiye ku nyandiko byatanzwe. Ugereko rero urasanga Faustin Bagango yabaye burugumesitiri wa komine Nyamyumba mu 1993. Abatangabuhamya 6 bashinja bemeye ko habayeho itora. Naho 9 bashinja bo bavuga ko Bagango yashyizweho na Nyabatware cyangwa se ko yatowe biturutse ku ijambo Nyabatware yarafite ku bandi. Umubare munini w'abatangabuhamya bavuze ibintu bisa utuma umuntu abona ko bishoboka ko Nyabatware yisha amatora cyangwa se yatumye abatoye bahitamo Bagango. Ibi kandi bishimangirwa n'imikoranire ya hafi yabonekaga hagati ya Nyabatware na Bagango. Nyamara ariko urugero rusanga ko nta numwe muri aba batangabuhamya wavuze uko amatora yagenze nk'inkuru y'ibyo yiboneye. Abatangabuhamya bakaba ahubwo baratanze uruvange rw'inkuru mbarirano iyo bumvise abantu bahwihwisa cyangwa se ibyo bavuga mu buryo bwo kushakisha cyangwa bemeza ku buryo bucukumbuye. Nyamara ariko abatangabuhamya 6 bashinjura bavuze ko bagiye muri ririya tora ku buryo butaziguye. Muri avoka akaba nta numwe wavuze ko itora ritariboneye cyangwa se ngo Nyabatware yakoresheje ijambo yari afite ku bantu kugira ngo itora rigende uko ashaka.
urugero kurusanga procureur ataragaragaje ibyo avuga ahangaha. Ishuri rya Kanyabuhombo, procureur avuga ko mu nama yabereye ku ishuri rya Kanyabuhombo mu ntangiriro yo mu 1994 abatwaye yabwiye abari bayirimo guhiga no kwica abatutsi kandi ahatangira intwaro. Abatamya babiri bashinja batanze ubuhamya kuri inama bukwiye kwemerwa no kwizerwa kandi bushyigikirana. Ibyo bavuze ntibyateshejwe agaciro n'ubuhamya bushinjura. Urugero ko rusanze ku ntangiriro yo mu 1994 abantu bari mu magana make baritabiriye inama yabereye ku ishuri ry'Ikanyabuhombo. Muri bo harimo Nyirabatware Burugumesitiri Bagango na Conseil Jean Simpunga. Bagango yerekanye abategetsi baraho asaba ko intwaro zitangwa kugira ngo barwanye inkotanyi. Abatware yafashe ijambo ryamaze isaha ashima umwete wa Bagango n'imbaraga z'intera hamwe. Avuga ko amashyaka ya MRND na CDR ari yonyine ashobora kurengera inyungu z'abahutu arwanya abatutsi. Yabwiye kandi imbaga y'abantu bari bateraniye aho ko ari butangira intwaro. Hashize nk'isaha imwe iyo nama irangiye, Bagango yagiye ku biro bya Komine Nyamyumba maze aha intwaro abayobozi b'intera hamwe n'impuza mugambi. Mu gusuzuma iryo jambo Nyirabatware yavugiye mu ruhame uwo munsi, urugero ko rwasanze abatangabuhamya bashinja bombi barumvise ko iryo jambo rigamije gutuma abahutu n'abatutsi bangana. Urugero ko rusanga amagambo agamije gutuma abantu bangana akwiye kwamaganwa aho ariho hose, cyane cyane iyo hari hasanzwe umwuka mubi hagati y'amoko. Ayo magambo akaba agamije gutuma uwo mwuka urushaho kuba mubi. Nyamara ariko urugereko ruributsa ko guhamagarira abantu kwanga ubwoko runaka bitandukanye no guhamagarira abantu ku buryo butaziguye gukorera ubwo bwoko igikorwa cy'urugomo. Amagambo y'urwango ashobora kubanziriza cyangwa agaherekeza igikorwa cyo guhamagarira abantu ku buryo butaziguye gukora jenoside, ariko ubwayo si icyaha hashingiye ku masezerano yo gukumira jenoside cyangwa statut ya TPR. Bityo rero ugiye ko rusanze hashingiye ku ijambo yavugiye ku ishuri ry'Ikanyabuhombo Nyirabatware atarahamagariye abantu mu ruhame kandi mu buryo butaziguye gukora jenoside. Procureur kandi yagaragaje ku buryo budashidikanywaho ko Nyirabatware yatanze intwaro mu nama yabereye ku ishuri ry'Ikanyabuhombo nk'uko bivugwa mu nyandiko y'ibirego. Nubwo hanyuma Bagango yatangiye intwaro ahantu hanyuranye naho inama yabereye, Procureur ntiyagaragaje ko intwaro zatanzwe icyo gihe zakoreshejwe muri Komine ya Nyamyumba mu kwica abatutsi cyangwa kubagirira nabi. Kubera ko nta bimenyetso bihagije bihari byatuma umuntu yemeza ko iyo nama ifitanye isano n'ubwicanyi cyangwa ibitero byaje kuba nyuma, urugero ku rusanze Nyirabatware adahamwe n'icyaha cya jenoside cyangwa cyo kuba icyitso cy'abakoze jenoside hashingiwe kuri iyo nama yabereye ku ishuri ry'Ikanyabuhombo. Amagambo yavugiye kuri za bariyeri no gushinga umutwe w'intera hamwe. Abatangabuhamya babiri bashinja bavuze ko nyuma y'urupfu rwa perezida wa CDR Marita Bucyana muri Gashyantare 1994 habaye imyigaragambyo muri Komine Nyamyumba. Nyirabatware akaba yarahari akageza ijambo ku mbaga yaraho. Umutangabuhamya ushinja yatanze ibisobanuro ku ijambo ryavugiwe kuri bariyeri yo kuri Electrogaz, naho batangabuhamya bombi bavuga ku ijambo Nyirabatware yavugiye kuri bariyeri ya Cyanika Gisa. Abatangabuhamya batanze ubuhamya bukwiye kwemerwa no kwizerwa kandi butateshejwe agaciro n'ibimenyetso bishinjura. Rushingiye kuri ubwo buhamya, urugereko uretse umucamanza Sikure utemeranya na bagenzi be, rusanze Nyirabatware yaragiye kuri bariyeri yo kuri Electrogaz ahari
hateraniye abantu nka 400. Abatware babwiye ko bariyeri imwe idahagije, hagomba kujyaho indi kugira ngo abatutsi badahita. Nubwo bwose iri jambo ryavuzwe mu ruhame kandi ikaba ryarigamije kugezwa kuri rubanda mu ruhame, ugiye ko ntirusanga iryo jambo ryangira abatware ryaravuze mu buryo butaziguye bihagije ku buryo ryafatwa nko guhamagarira abantu gukora jenoside. Porokera kandi avuga ko mu ntangiriro yo muri 1994 Nyirabatware yashyizeho umutwe w'interahamwe akawushyira kuri Kitrako kugira ngo ufate kandi wice abatutsi bahungiraga muri Zaire. Ibyo byatanzwe bigaragaza ko bariyeri ya Kitrako yashyizweho nyuma y'itariki ya 6 Mata 1994. Nyamara ariko urugereko rusanga umwanzuro rukumbi ucukumbuye ukizuze mu gaciro aruvuga ko iyo bariyeri yagiyeho hakurikijwe amabwiriza Nyirabatware yatangiye kuri bariyeri yo kuri Electrogaze muri Gashyantare 1994. Imenyetso kandi bigaragaza bivuga ko abatutsi bafatiwe aho hantu kandi bakahishirwa, cyangwa ko Nyirabatware yagize uruhare mu gushyiraho umutwe w'interahamwe zashyizwe aho hantu. Ibyo Porokeri avuga ahangaha ntabigaragaje. Kureba n'ijambo Nyirabatware avugiye kuri bariyeri ya Cyanika Gisa muri Gashyantare 1994 nyuma y'urupfu rwa Bucyana, urugereko rusanga abantu babarirwa hagati ya 150 na 200 bari bateraniye kuri iyo bariyeri. Nyirabatware yabagejeho ijambo ababwira kwica abatutsi. Nyirabatware ubwo yahaye witwa amafaranga 50 witwa Honore Ndayamiye menshi yo kugura ibinyobwa n'intwaro gakondo, cyangwa kimwe muri byo byombi. Urugereko ntishidikanya ko ijambo Nyirabatware yagejeje kuri iyo mbaga mu by'ukuri ryarigamije ku buryo budasobanutse kubahamagarira gukora jenoside yibasiye abatutsi, kandi ko abongera Nyirabatware agamije kubwira ari ruhame rw'abantu. Bityo rero urugereko rusanze ku buryo budashidikanywaho Nyirabatware yarakoze icyaha cyo guhamagarira abantu mu ruhame kandi mu buryo butaziguye gukora jenoside, kubera ijambo yabwiye imbaga y'abantu bari bakoraniye kuri bariyeri ya Cyanika Gisa. Nyamara ariko ibimenyetso byatanzwe ntibihagije ku buryo urubyiruko rwabishingiraho rukemeza nta gushidikanya ko uruhare rwa Nyirabatware kuri bariyeri yo kuri Electrogaze ya Cyanika Gisa wagize ingaruka ubwicanyi ubwo aribwo bwose cyangwa ibitero ibyo aribyo byose byabaye nyuma yaho. Bityo rero urugero rusanze bitaragaragaje ko Nyirabatware agomba kuryozwa icyaha cya jenoside cyangwa cyo kuba ikiso cy'abakoze jenoside hashingiye ku magambo n'ibikorwa bye kuri izo bariyeri muri Gashyantare 1994. Inama kugana n'ibyabaye muri Werurwe 1994, Porokeri avuga ko Nyirabatware yahamagaje inama yabereye mu rugo rw'uwitwa Cenge bari basangiye umubyeyi umwe, n'indi yabereye mu ngoro ya Emeride ku Gisenyi. Porokeri nta bimenyetso yatanze bishyikira ibi bivugwa. Bityo rero urugereko rusanze ibivugwa atari bigaragaje. Porokeri avuga kandi ko Nyirabatware yahamagaje inama z'ishyaka Emeride zabiri muri komine ya Nyamyumba mu bihe bitandukanye mu kwezi kose kwa Werurwe 1994. Urugereko rusanga Nyirabatware, Bagango na Simpunga bose barafashe ijambo ku ishuri ryo mu Gatunda muri Werurwe 1994. Nyirabatware yabwiye imbaga y'abantu bari mu nama ko urumamfu rugomba kuvanwa mu ngano. Ibi byarumvikanye ngo guhamagarira abantu gukura abatutsi mu Bahutu. Iyi nama ariko ntivugwa mu nyandiko y'ibirego. Nubwo bwose mbere yuko atanga inyandiko y'ibirego yagendeweho muri urubanza, Porokeri yari amaze imyaka azi iby'inama. Ugiye kuributsa ko Porokeri agomba kuba azi ibyo aregera mbere yuko iburanisha ritangira, akaba rero adashobora kugenda ahindura ibyo arega akurikije aho ibimenyetso bitangwa biganisha.
kubera ko ntaho inama yo ku ishuri ryo mu Gatunda ivugwa mu nyandiko y'ibirego cyangwa mu nyandiko n'imyanzuro n'imwe procureur yatanze mbere yuko urubanza rutangira kuburanishwa. Urugero ko rushingira kuri iyo nama yabereye ku ishuri ryo mu Gatunda ngo ruhamye uregwa icyaha. Rushingiye ku bimenyetso byatanzwe, urugero ko kandi rusanga Nyirabatware yaragiye mu nama yabereye kuri stade Umuganda mu ntangiriro ya 1994 kandi akayifatamo ijambo. Nyirabatware yavuze ko abanzi b'u Rwanda ari abatutsi baba hanze y'igihugu bakorana n'abatutsi baba imbere mu gihugu, abashakanye n'abatutsi kimwe n'abahutu bakoranaga na FPR. Nyuma ariko iyo nama ntaho ivugwa mu nyandiko y'ibirego. Ibi kabirebana n'iki kibazo bivuga inama yazabereye muri komine Nyamyumba kandi stade Umuganda yo ikaba yari muri komine ya Rubavu. Procureur kandi nta nubwo ashingira kuri iyo nama mugaragaza ibyo avuga ku birebana n'inama za MRND zabaye muri Werurwe 1994. Kubera izo mpamvu urugero ko ntirushingira kuri iyo nama ngo ruhamye uregwa icyaha. Nanone kandi igihe kurwasanze Nyirabatware Bagango, Major Savio Wimana n'abandi baritabiriye imitingi n'umuhango wo kuzamura ibendera byabereye kuri Kitrako mu ntangiriro z'ukwezi kwa Mata 1994 mbere yuko indege ya Perezida Habyarimana ihanurwa. Nyirabatware yagijeje ijambo ku nterahamwe zibarirwa hagati ya 600 na 800 azisaba gukomeza kurinda amabariyeri no gukora amarondo kugira ngo umwanzi adacengera. Vice President w'interahamwe yabajije Nyirabatware uko bashobora gukora amarondo bitwaje inkoni gusa. Nyirabatware asubiza ko icyo kibazo we na Majoro Uwimana bari bukibonera umuti. Nyirabatware kandi yabemereye imbunda byibura imwe kugira ngo bashobore kurasa mu kirere umwanzi atatane. Nyuma y'amasaha make Major Uwimana yagiye kuri bariyeri ya Igitsimbi Kutagirwa mu modoka irimo amakarito n'abasanduku. Bagango yaraje avuga ko Uwimana yazanye ibikoresho bari bemereye interahamwe uwo munsi biri mu nama yari yabereye kuri Kitrako. Bagango yashimiye Uwimana maze amusaba no gushimira Nyirabatware mu kigo cyabo. Amakarito 6 arimo za grenade n'abasanduku arimo imbunda byahawe abantu bari kuri bariyeri ya Gitsimbi Kutagirwa. Izo ntwaro zaje gukoreshwa mu kwica abatutsi. Kubera ko byabaye bitavuzwe mu nyandiko y'ibirego, urugero ko ntirwabishingiraho ngo ruhamye uregwa icyaha. Urugero ko niho rugiye gusuzuma ivugwa byabaye nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana ku itariki ya 6 Mata 1994. Urugero ko rurabanza gusesengura imyiregurire ya Sinari Mpari ariyo alibi ubwunganizi bwifashije, hanyuma rusuzume ibivugwa na procureur byabaye muri icyo gihe. Alibi ya mbere, ubwunganizi bwireguje alibi buvuga ko Nyirabatware yari i Kigali mu minsi yakurikiye iyicwa rya Perezida kuva ku itariki ya 6 kugeza ku ya 12 Mata 1994. By'umwihariko buvuga ko Nyirabatware, umuryango we n'abandi bahungiye mu kigo cy'abajepe mu ijoro ryo ku itariki ya 6 n'iryo ku ya 7 Mata 1994, hanyuma bakajya muri ambasade y'Ubufaransa mu gitondo cyo ku itariki ya 8 Mata 1994. Procureur ntiyemera iryo alibi akavuga ku itariki ya 7 n'iya 8 Mata 1994 Nyirabatware yakoraga ibyaha muri komine ya Nyamyumba. Urugero ko ruributsa ko uregwa adafite inshingano yo gutanga ibimenyetso bidashidikanywaho bishyigikira imiregurire ye ya Sinari Mpari. Apfa gusa gutanga ibimenyetso bishobora gutuma urugero ko rushidikanya ku buryo procureur amurega. Urugero rwasuzumye ibimenyetso byose
byatanzwe ruzirikana iryo hame. Urubyiruko rero rusanga abatanga bahamya bashinjura batanze ubuhamya bushyigikira Libye kubera n'itariki ya 7 Mata 1994 iyo bavuga bidakwiye kwemerwa. Ubuhamya bwabo burahuzagurika cyane kandi bunyuranya kuri byinshi, bikubitiyeho kandi ko uregwa atagaragaje ko bikwiye ko azashingira ku mireguri ya Sena n'impare ku byo aryozwa aha. Urubyiruko rusanga bishoboka cyane ko Libye yacuzwe hagamijwe kuyihuza n'ibyo procureur aryoza uregwa. Ibimenyetso byatanzwe bifashwe nk'umubumbe bituma mu buryo bushize mu gaciro umuntu atsanganye batwaye ari Kigali ku itariki ya 7 Mata 1994. Kurebana na Libye yerekeye itariki ya 8 Mata 1994, rusanga ambasade y'Ubufaransa yarohereje za telegramu zigaragaza ko Nyirabatwara ashobora kuba yari kuri iyo ambasade uwo munsi. Ugiye ko rusanga umuntu akize mu gaciro bishobora ko Nyirabatware yaba yari ari kuri ambasade y'Ubufaransa mu masaha abanza nyuma ya saa 6 ku itariki 8 Mata 1994. Distribution. Itangwa ry'intwaro ku itariki ya 7 Mata 1994. Abatanga bahamya babiri bashinja bavuze ko babonye Nyirabatware muri komine ya Nyamyumba inshuro zitandukanye mbere gato yuko uwitwa Safari Nyamwega agabwaho igitero ku itariki ya 7 Mata 1994. Urugereko rwasanze ubuhamya bwabo ari ubwo kwemerwa no kwizerwa kandi bushyigikirana. Urugereko rwasanze ubuhamya bwabo ari ubwo kwemerwa kandi no kwizerwa bukabunashyigikirana. Ibimenyetso byatanzwe n'ubwunganizi ntibituma ubwo buhamya bwabo bukemangwa. Urugereko rusanga ku itariki ya 7 Mata 1994 Nyirabatware yarageze kuri barriere yari ahantu bita Bruxelles muri komine ya Nyamyumba ari mu modoka ari kurikiwe n'indi. Nyirabatware yabasabye ko bamushakira abagango, maze bagango ahageze Nyirabatware avuga ko yazanye intwaro ngo kubera ko atashakaga ko hari umututsi n'umwe ugihumeka usigara muri ako gace bahimba Bruxelles. Nyirabatware yashyikirije bagango imipanga 10 nawe ayiha conseiller Jean Simpunga ngo ayitange. Simpunga yahaye imipanga 9 abantu bari kuri za barriere muri ako gace, undi umwe arawuhamana. Bagango yavuze ko imipanga isigaye yagombaga kujyanwa mu tundi turere two muri komine ya Nyamyumba. Nyuma uwo munsi Nyirabatware yagarutse kuri barriere aho i Bruxelles ari mu modoka yari kurikiwe n'indi. Hari interahamwe nyinshi zirimo iyitwa Juma. Nyirabatware yagaye interahamwe kubera ko zakoraga bya Nyirarureshwa, maze aregwitwa Safari kuba atumanaho n'inyenzi. Hapakuruwe imbunda na grenade. Nyirabatware ubwo yakomeje n'imodoka ajya kuri barriere ya Gitsimbi Kotagirwa yari iri hafi aho, nanone atuma kuri Bagwango wahise aza. Intwaro zongeye gupakururwa. Nyirabatware asobanura ko yazanye intwaro ukubera ko atashakaga kongera kubona ikitwa umututsi muri komine ya Nyamyumba, maze abwira Bagango ko agomba gukora akazi neza. Nyirabatware kandi yabwiye Bagango ko Safari agomba gushakishwa kicwa. Hashize akanya gato interahamwe zinyuranye zirimo na Juma zagabiye igitero kuri Safari Nyamwega ubwoko bw'abatutsi. Juma yari imwe mu nterahamwe nyinshi zari zirinze barriere ikaze ya Gitsimbi Kotakirwa yatangiye gutera abasivili abatutsi guhera ku itariki ya 7 Mata 1994. Abatanga bamwe bashinja n'abashinjura bemeje ko Juma yaje gufashwa n'izi nterahamwe ndetse n'izi nterahamwe nyinshi muri ibyo bikorwa zikaba zarimo Makuza na Felix Niyoniringiye. Inyandiko y'ibirego ivuga ko Nyirabatware agomba kuryozwa gukora genocide mu rwego rw'umugambi mubishuhuriweho, nyamara ariko kubirebana n'itangwa ry'intwaro ku itariki ya 7 Mata 1994
mu gika cya 16 cy'inyandiko y'ibirego Ngirabatware aregwa gusa mu buryo busobanutse kuba yarahamagariye abandi gukora jenoside no kuba yarabibashishikarije. Iki gisobanuro kigaragaza ko kubirebana n'iryo tangwa ry'intwaro Porokireri atarega Ngirabatware ashingiye ku yindi miterere y'uburyozwacyaha irimo n'umugambi mubisha uhuriweho. Kubera iyo mpamvu urugereko rwasuzumye niba amagambo n'ibikorwa bya Ngirabatware uwo munsi byafatwa nko guhamagarira abantu gukora jenoside no kubashyigikira mu ikorwa ry'icyo cyaha. Urugereko rusanga byibura zimwe mu ntwaro zatanzwe na Ngirabatware ku itariki ya 7 Mata 1994 zarakoreshejwe n'interahamwe mu bitero zagabye no mu bwicanyi zakoze. Amagambo n'ibikorwa bya Ngirabatware byateye interahamwe gukora ubwicanyi kandi birabuzishishikariza kandi biba inkunga ikomeye mu bitero n'ubwicanyi byakurikiyeho byibasiye abatutsi bo muri komine ya Nyamyumba. Ngirabatware yarazi ko interahamwe zakoze ubwicanyi zari zigambiriye gukora jenoside. Bityo rero urugereko rusanga ku buryo budashidikanywaho Ngirabatware yarahamagariye abantu gukora jenoside kandi akabashyigikira mu ikorwa ry'icyo cyaha bitewe n'amagambo n'ibikorwa byo ku itariki ya 7 Mata 1994. Urugereko kandi rusanga harabayeho guhuza ibikorwa hagati ya Ngirabatware, Bagango na Simpunga bari abategetsi, na Juma, Makuze na Niyoniringiye bose bacungaga bariyeri ya Gitsimbi Kotakirwa bibasiraga abatutsi bakabica. Rushingiye kuri iyo mikoranire n'uruhererekane rw'ibyabaye, urugereko ntirushidikanya ko Ngirabatware n'abo bantu bandi bari bagambiriye gukora jenoside kandi buri wese muri bo akaba yaratanze inkunga ikomeye muri uwo mugambi bari basangiye wo gukiza komine ya Nyamyumba abatutsi. Rushingiye ku bimenyetso byose byatanzwe kuri iki kibazo, urugereko rusanze ku buryo budashidikanywaho Ngirabatware yarari mu mugambi mubisha yarahuriyeho na Faustin Bagango, Jean Simpunga, Juma, Makuze na Felix Niyoniringiye. Uyu mugambi mubisha uhuriweho wari uriho ku itariki ya 7 Mata 1994 kandi abari babugize bari bahuriye ku kigambiriwe kimwe aricyo kurimbura ubwoko bw'abatutsi cyangwa igice cyabo bazira icyo bari cyo no gutsemba abatutsi b'abasivile bo muri komine ya Nyamyumba. Ubwicanyi bwakozwe hashyirwa mu bikorwa ibyari byarumvikanyweho. Inyandiko y'ibirego ivuga ko muri Mata 1994 Ngirabatware yahamagariye interahamwe guhiga no gutsemba abatutsi b'abasivile muri prefecture ya Gisenyi mu rwego rwo gushyira mu bikorwa ibyari byarumvikanyweho mu nama zabaye muri Gashyantare na Werurwe 1994. Porokireri nta bimenyetso yatanze bishyigikira ibyo avuga ko hari harabayeho ubwumvikane mbere, ahubwo ibirebana n'ibyo bivugwa akaba yarabikuye mu byo arega arangije gutanga ibimenyetso bishinja. Porokireri kandi nta myanzuro isoza yatanze kubivuga avuga aha. Urugereko rero rusanze Porokireri ataruje inshingano ze zo kugaragaza ibyo ashinja uregwa ahangaha. Ibyabereye kwa Alphonse Bananiye. Umutangabuhamya umushinja yavuze ko ku mugoroba ku itariki ya 7 Mata 1994 ubwo yari aho yahungiye kwa Alphonse Bananiye, Ngirabatware yaje muri urwo rugo agahisha amasanduku abiri arimo intwaro hanyuma akaziha Bagango. Urugereko rusanga muri rusange ubuhamya bw'uyu mutangabuhamya bukwiye kwemerwa no kwizerwa. Ibimenyetso bishinjura ntibyatumye bukemangwa. Rushingiye kuri ubuhamya, urugereko rusanze ku itariki ya 7 Mata 1994 nimugoroba Ngirabatware n'Abagango bari kwa Bananiye. Nyamara ariko umunyandiko y'ubuhamya uyu mutangabuhamya yahaye abapererezi b'urukiko avuga ibyabaye ntiyavuze ko aho hantu hari intwaro nk'uko Porokireri wabivuga. Urugereko rusanga iki ari ikintu gikomeye kibura mu by'umutangabuhamya yavuze, bityo rukaba rugomba kubyitondera cyane.
kubera ko ibintu biteye bitya urugereko rusanga ubuhamya bw'uyu mutangabuhamya budahagije, bityo rukaba rutabushingiraho ngo rufate umwanzuro ku buryo budashidikanywaho ku birebana no kuba hari intwaro kwabananiye mu mugoroba ku itariki ya 7 Mata 1994. Undi mutangabuhamya ushinja yavuze ko Ngirabatware kandi yari kwabananiye ku munsi ukurikiraho ku itariki ya 8 Mata 1994 ahagana saa 8 z'amanywa. Nubwo rusanga ubuhamya bw'uyu mutangabuhamya ari ubwo kwemerwa no kwizerwa, urugereko rusanga umuntu ashyize mu gaciro bishoboka ko Ngirabatware yaba ahagana icyo gihe yari ari muri ambasade y'Ubufaransa i Kigali. Ibi rero bituma umuntu ashyize mu gaciro yashidikanya ku byo uyu mutangabuhamya avuga. Amabwiriza ahawe interahamwe. Inyandiko y'ibirego ivuga ko ahagana ku itariki ya 7 Mata 1994 Ngirabatware yahaye interahamwe amabwiriza yo kwihaganyura umwanda wose no kurandura urumamvu mu Masaka. Porokireri nta bimenyetso yatanze bishyigikira ibi avuga, bityo rero ibivugwa aha ntibyagaragajwe. Iyicwa rya Mukarugambwa. Ibimenyetso byatanze bigaragaza ko ahagana ku itariki ya 8 Mata 1994 Felix Niyoniringiye yishe umugore witwaga Mukarugambwa. Nubwo bwose Niyoniringiye yari mu mugambi mubisha uhuriweho hamwe na Ngirabatware, inyandiko y'ibirego ntishinja Ngirabatware kuba yarakoze icyo cyaha, ahubwo ivuga ko Ngirabatware yacuze umugambi w'ubwo bwicanyi, agahamagarira kandi agategeka abandi kubukora kandi akabibashyigikiramo kubera ko yakoze ilisiti y'abatutsi bagombaga gutsembwa. Kubera ko Porokireri atagaragaje ko Ngirabatware yagiye mu gikorwa cyo gukora urutonde rw'abatutsi bagombaga gutsembwa, urugereko rusanze Ngirabatware nta cyaha yaryozwa ku birebana n'iyicwa rya Mukarugambwa. Gusambanya ku gahato. Abatangabuhamya babiri bashinja bavuze ko Juma na Makuza basambanyije ku gahato umututsi uvugwa mu gika cya 63 cy'inyandiko y'ibirego. Ibi byashyigikiwe n'umutangabuhamya wa gatatu ushinja. Hashingiwe ku buhamya bw'abo batangabuhamya, urugereko ntirushidikanya ko nyuma y'iminsi igera kuri 7 Perezida Habyarimana apfuye, Juma na Makuza bashimuse uwo mugore bakamujyana mu rutoki rwari hafi aho maze bakamusambanya ku gahato. Hashize iminsi 3 Juma na Makuza baragarutse bajyana nanone wa mugore mu rutoki bongera kumusambanya ku gahato. Ibi byaha byakozwe mu rwego rw'igitero rusange kandi kiri kuri gahunda kibasiye abasivile bazira ubwoko bwabo. Ibi abakoze icyo cyaha cyo gusambanya ku gahato bakaba bari babizi. Urugereko rusanze icyo cyaha cyakozwe ari ugusambanya ku gahato bigize icyaha kibasiye inyoko muntu. Nkuko byavuzwe haruguru, Juma na Makuze bari mu mugambi mubisha wari bahuriyeho na Ngirabatware. Nubwo umugambi mubisha wari uwo kurimbura no gutsemba abatutsi, urugereko rusanga ingaruka isanzwe kandi yitezwe ko ari uko byibura bamwe mu bari bagize uwo mugambi mubisha uhuriweho bashoboraga gukora ibikorwa byo gusambanya ku gahato n'iby'urugomo rushingiye ku gitsina. Ngirabatware yagombaga kubona ko ibyo bishobora kubaho, nyamara akaba yaremeye ko bibaho, atanga intwaro muri komine ya Nyamyumba kandi ashishikaza interahamwe kwica abatutsi. Bityo rero ku buryo budashidikanywaho urugereko rusanga Ngirabatware yarakoze icyaha cyo gusambanya ku gahato nk'ikibasiye inyoko muntu, hashingiwe ku miterere yaguye y'uburyozwa cyaha mu rwego rw'umugambi mubisha uhuriweho. Porokireri avuga kandi ko abantu babiri bavugwa mu gice cya kabiri bavugwa mu gika cya 31 cya 62 nabo basambanyuje ku gahato n'interahamwe ahagana muri Mata 1994. Umutangabuhamya umwe ushinja yavuze ko uwahohotewe uvugwa muri 60 mu gika cya 61 ariko ntamenyekane, ntanavuga igihe byabereye kandi nta bindi bisobanuro yatanze.
yewe nta nubwo uwo mutangabuhamya avuga ko wahohotewe uvugwa mu gika cya 62 yasambanyije ku gahato. Urugereko rusanze porokireri ataragaragaje ku buryo budashidikanywaho ibyo avuga ahangaha. Itangwa ry'imipanga hagati muri Mata 94. Porokireri avuga ko hagati mu kwezi kwa Mata 94 Ngirabatware yategetse Bagango guha imipanga bagaba ibitero. Mu gushyigikira iki kirego, porokireri ashingira ku bimenyetso bimwe n'ibyo ashingiraho mu kugaragaza ibyo avuga ko hatanzwe intwaro ku itariki ya 7 Mata 94. Urugereko rusanga ibivugwa ahangaha bitaragaragajwe. Iyicwa ry'abatutsi 10. Porokireri avuga ko hagati muri Mata 94 Ngirabatware yahamagariye interahamwe kandi akazikangurira mu ruhame kwica abatutsi 10 barimo uwitwa Nyamunini. Umutangabuhamya umwe rukumbi ushinja niyo watanze ubuhamya bushyigikira iki kirego. Abandi batangabuhamya bashinja bavuze ko uyu mugore yishwe mbere ya 94. Urugereko rusanze porokireri atarashoboye kurangiza inshingano ye yo gutanga ibimenyetso bigaragaza ibivugwa muri iki kirego. Inama zabereye mu rugo rw'ababyeyi ba Ngirabatware. Porokireri kandi avuga ko Ngirabatware yakoresheje inama 3 mu rugo rw'ababyeyi be wa 94, imwe hagati muri Mata, indi mu mpera z'uku kwezi, iya gatatu mu mpera z'ukwezi kwa Gicurasi. Porokireri kandi avuga ko Ngirabatware yazaniye grenade interahamwe zahuriye mu rugo rw'ababyeyi be hagati muri Mata 94. Umutangabuhamya umwe ushinja yavuze ku nama ebyiri zabereye aho hantu hagana mu ntangiro y'ukwezi kwa Gicurasi no hagati muri uko kwezi. Kubirebana n'inama ya mbere, uyu mutangabuhamya yavuze ko atahabonye Ngirabatware ariko ko yashoboye kumwumva avuga. Uyu mutangabuhamya ntiyasobanuye icyo ashinjiraho, yemeza ko yashoboye kumenya ko ari Ngirabatware yumvise ijwi rye, kubera ko nta bindi bisobanuro byatanzwe bishyigikira ibyo uyu mutangabuhamya avuga. Urugereko ntirushobora kwemeza ko Ngirabatware yafashe ijambo muri iyo nama cyangwa ndetse ko yari ahari. Kubirebana n'inama ya kabiri ivugwa, ubuhamya uyu mutangabuhamya yatanze bushingiye gusa ku nkuru mbarirano yakomotse ku nterahamwe zasobanuye uko zagiye mu gitero cyagabwe kuri Nyamunini. Ubu buhamya ntibukubiyemo ibisobanuro bihagije kandi ntibufite ubundi bubushyigikira. Bityo rero urugereko rusanze ibivugwa ahangaha bitaragaragajwe ku buryo budashidikanywaho na gato. Alibi ya kabiri n'iya gatatu. Urugereko rugiye noneho gusuzuma imyiregurire ya alibi irebana n'intera y'igihe iri hagati y'itariki ya 23 Mata na 23 Gicurasi 94. Ubwunganizi buvuga ko muri icyo gihe Ngirabatware atari mu Rwanda, ahubwo ko ari mu rugendo ajya cyangwa ava muri Zaire, Cameroon, Gabon, Togo, Ivory Coast, Senegal, Ubufaransa, Ubusuwisi, Afurika y'Epfo, Zambia na Kenya. Uretse ubuhamya bw'abatangabuhamya, ubwunganizi kandi bwifashisha ibimenyetso bishingiye ku nyandiko harimo na pasiporo ya Ngirabatware. Porokireri ntiyemera iyo pasiporo kuko avuga ko kashe na visa biteyemo ari ibyiganano, agashingira no ku buhamya bwatanzwe n'abatangabuhamya bahamagajwe mu rwego rwo kunyomoza ibivugwa n'ubwunganizi. Urugereko rufite amakenga menshi ku kwemera no kwizerwa kw'ibimenyetso byatanzwe n'ubwunganizi. Ahantu hanyuranye muri pasiporo yose harimo ibintu byinshi bivuguruzanya kandi bidakurikije amategeko. Ikindi kandi ubuhamya bwatanzwe n'abatangabuhamya bashinjura si ubwo kwemerwa, kandi ubwunganizi ntibwavuze ko bikwiye ko bwateganyaga kuzireguza alibi kubirebana n'iki gihe kivugwa. Ku ruhande rwa porokireri siko ibintu bimeze. Yatanze ibimenyetso simusiga kandi bikwiye kwemerwa bitesha agaciro imyiregurire ya alibi. Rumaze gusuzuma ukwemerwa kw'ibimenyetso bishikira imyiregurire ya alibi byose hamwe, urugereko rusanze ibyo bimenyetso atari byo kwemerwa kandi bidafite ireme rihagije ku buryo rwakwemeza ko umuntu ashyize mu gaciro yasanga bishoboka ko ibikubiyemo ari ukuri kubirebana n'iriya ntera y'igihe iva ku itariki ya 23 Mata ikagera kuri 23 Gicurasi 94. Nyamara ariko urugereko rwasanze umuntu ashyize mu gaciro bishoboka ko hari igihe Ngirabatware atari mu Rwanda,
kuza muri iriya ntera y'igihe ivugwa. Naho kuri alibi ya gatatu, ku ntera y'igihe kijyana na alibi ya gatatu gihera kuri 23 z'ukwa gatandatu kugeza kuri 23 Nyakanga 1994, urugero kurusanga Prokireri nta bimenyetso yatanze bishyigikira ibivugwa bijyana n'iriya ntera y'igihe. Kubera iyo mpamvu rero urugereko rusanga atari ngombwa kwirirwa rusuzuma niba iriya alibi ishoboka. Guha interahamwe imodoka. Prokireri avuga ko ahagana mu mpera z'ukwezi kwa Mata 1994 Ngirabatware yahaye imodoka ye interahamwe, bityo akaba yarazorohereje kujya ahantu hanyuranye ubwicanyi bwakorewe. Mu gushyigikira iki kirego, Prokireri ashingira ku buhamya bwatanzwe n'abatanga buhamya batatu bashinja. Rumaze gusuzuma ubuhamya bwabo, urugero kurusanze bigaragara ko rutabushingiraho ngo rwemeze ibyo Prokireri avuga ahangaha. Bityo rero Prokireri ntiyarangije inshingano yo kugaragaza ibyo avuga ahangaha. Itangwa ry'intwaro hagati muri Gicurasi 1994. Prokireri avuga ko hagati mu kwezi kwa Gicurasi 1994 Ngirabatware n'abandi bakoresheje amakamyo abiri mu bwoko bwa Benzi n'ikamyoneti yo mu bwoko bwa Toyota mu gutwara intwaro n'amasasu babizana muri prefegitura ya Gisenyi. Urugereko rwasanze nta bimenyetso biri muri dosiye y'urubanza bishyigikira icyo kirego, na Prokireri akaba ntabyo yifashishije. Ibivugwa muri iki kirego ntibyagaragajwe. Bariyeri yari ahitwa Bruxelles. Prokireri kandi avuga ko mu mpera z'ukwezi kwa Gicurasi 1994 Ngirabatware yatanze imbunda ndende kuri bariyeri yari ahitwa Bruxelles, maze akabwira interahamwe zari aho kwica abatutsi. Nyamara ariko Prokireri nta bimenyetso yifashisha mu kugaragaza ibyo avuga ahangaha. Umutangabuhamya umushinja yavuze ko yabonye Ngirabatware mu karere ka Bruxelles hashize nk'ukwezi kumwe Perezida Habyarimana apfuye. Uyu mutangabuhamya yavuze ko yabonye Ngirabatware ahagaze hafi y'umuhanda ari kumwe n'itsinda ry'abantu, bakaba ariko nta kintu kidasanzwe bakoraga. Ibi ntibihagije mu gushyigikira ibyo Prokireri avuga ahangaha. Itsembatsemba. Urugero kurusanga hari imyanzuro rwafashe iyi n'iyi ku buryo budashidikanywaho. Nyamara ariko uko byabaye byose rwafasheho iyo myanzuro, nta na kimwe Prokireri ashingira hashinjure gutsembatsemba nk'icyaha kibasiye inyoko muntu. Imikirize y'urubanza. Kubera impamvu zisobanurwa mu nyandiko y'urubanza, rumaze gusuzuma ibimenyetso byose byatanzwe n'ingingo z'ababuranyi, urugereko rwa mbere rw'iremezo ku bwumvikane bw'abacamanza bose bagize inteko rukijije urubanza rwa Ngirabatware mu buryo bukurikira. Ku kirego cya mbere cyo mu nyandiko y'ibirego cy'ubwumvikane bugamije gukora jenoside, urugereko rusanze Prokireri yaragikuyemo. Ku kirego cya kabiri cyo mu nyandiko y'ibirego cya jenoside, urugereko rusanze icyaha gihama Augustin Ngirabatware kubera ko yahamagariye abantu kugaba ibitero no gukora ubwicanyi bwibasiye abatutsi muri komine ya Nyamyumba, kandi agashyigikira ikorwa ry'ibyo byaha hashingiwe ku magambo n'ibikorwa bye mu itanga ry'intwaro ku itariki ya 7 Mata 1994. Ku kirego cya gatatu cyo mu nyandiko y'ibirego cyo kuba icyitso cy'abakoze jenoside, urugereko rusanze ataryozwa icyaha kubera ko Prokireri yari yasabye ko yakiryozwa icya jenoside kiramutse kitamuhamye. Ku kirego cya kane cyo mu nyandiko y'ibirego cyo guhamagarira abantu mu buryo butaziguye kandi mu ruhame gukora jenoside, urugereko rusanze icyaha gihama Augustin Ngirabatware kubera amagambo yavugiye kuri bariyeri ya Cyanika Gisa muri Gashyantare 1994 akangurira abantu kwica abatutsi. Ku kirego cya gatanu cyo mu nyandiko y'ibirego cy'itsembatsemba nk'icyaha kibasiye inyoko muntu, urugereko rusanze icyaha kidahama Augustin Ngirabatware. Ku kirego cya gatandatu cyo mu nyandiko y'ibirego cyo gusambanya ku gahato nk'icyaha kibasiye inyoko muntu, urugereko rusanze icyaha gihama Augustin Ngirabatware kubera ko yagikoze mu rwego rw'umugambi mubisha uhuriweho mu miterere yarwo yaguye, hashingiwe ku cyaha cyo gusambanya ku gahato cyakuriwe umuntu uvugwa mu gika cya 63 cy'inyandiko y'ibirego. Igena gihano.
mu igenagihano urugereko rwazirikanye ibintu byihariye birebana na Augustin Ngirabatware n'impamvu nyongeragihano kimwe n'impamvu ngabanyagihano. Urugereko ruributsa ko uburemere bw'ibyaha ariyo mpamvu ikomeye ruheraho rugena igihano. Ibi bisobanurwa ku buryo burambuye mu nyandiko y'urubanza. Urugereko rufite ububasha busesuye bwo gutanga igihano kimwe rukumbi kandi nibyo rwahisemo gukora. Urugereko rurasaba Augustin Ngirabatware kuba ahagaze mu gihe umusomera igihano akwiye. Augustin Ngirabatware urugereko rwasanze uhamwa n'icyaha cya jenoside, icyo guhamagarira abantu mu ruhame kandi mu buryo butaziguye gukora jenoside, n'icyo gusambanya ku gahato nk'icyaha kibasiye inyokomuntu. Kubera ibyo byaha kandi hazirikanywe ibintu byose bigomba kwitabwaho, urugereko rugukatiye igihano cy'igifungo cy'imyaka 35. Igihe Augustin Ngirabatware amaze afunze kuva afatwa ku itariki ya 17 Nzeri mwaka 2007 kiravanwa mu gihano akatiwe. Augustin Ngirabatware araguma muri gereza y'urukiko mu buryo afunzwemo ubu kugeza igihe azimurirwa hazarangiriza igihano cy'igifungo akatiwe. Umwanzuro: iyi yari incamake y'inyandiko y'urubanza. Imihango y'iburanisha muri uru rubanza irarangiye. Urugereko rurashimira abantu bose bagize uruhare muri uru rubanza. Iburanisha rirangiye ahangaha. Duhaguruke.